ngo tugere hari hari amasafuriya avuye nk'ahari mwaguye yicaye kugeza hariya rero reba umushonji wawaguye isari mfata isahane dore ko baba bafite amasahane ameze nka seta ndangije nibwo nagize ariko mubaze mu mbere imana icyubahiro imana iracyakora wasomye ijambo ry'imana ivuga ngo ndatarakora kugeza n'ubu nanjye ndacyakora imana iracyakora kandi imana iri buze kubagirira neza ndangije mfata isahane urabizi ko uhera ku muceri niho baba bateguye imbere y'inyuma umuceri hari umuceri w'ipirabu hari umuceri ukatiyemo intuza akantuza ka karoti hari umuceri w'intuza bari bari imiceri nk'itanu cyangwa ingahe inzara ngo ni ubu bwenge hano uramenye uramenye ko ubu bwenge hano ni bibi fata isahani fata isahani inzara yora nawe shyiraho kandi yose ni imiki ni imice n'umuhenda bagiye bayihindurira ngo negere imbere mpahura n'ifiriti hari ifiriti hari ibirayi bitogosheje ntakati hano agatunguru kakwanduza ku tubabi hari ibindi bya soti hari ibindi bya bindi by'intuza inzara yambaye ukabura ubwenge hano ibyo bikureba fata ku ifiriti ndayora maze kuva ku ifiriti negera imbere kuri utwo turere twanduza neza tw'umweru nshyiraho inzara irambwira ngo yora nari naho nshyiraho mutangire murebe aho isahani itangiye kugera noneho ubundi abahanga bavuga ngo igitoki ngo kirotsana igitoki kuko iyo cyakokeje ngo hari igihe ngo gisigaramo no mu ntara undi akaba ati vuba uvuye aho igikoma cyakotsa nta kintu kiri urukoko hejuru kimanukana n'akanyama niko birira undi akaba ati vuba uvuye aho igihe rero twamagana mwarimu aze adufashe kwakira iteraniro haleluya imana ibahe umugisha reka rero duhane ikaze twakire korali siyoni badusuhuze inyuma yabo hari umwanya niyo bamureka intebe baziza ntibazishyireyo bakaba babibona aha reka twakire korali singurwe nabo badusuhuze amena twakire ababyeyi bacu abategereje yesu baturamutse cyane reka twakire na korali abagenzi haleluya amena imana ibahe umugisha nitwa Rudatsimburwa Jean d'Amour ni umukirisito wa ADEPR Gisenyi muranzi mwese imana ibahe umugisha reka twakire mushiki wacu nawe basuhuze mama dorokasi ndamuri korari abagenzi yesa duhane umugisha amena imana iguhe umugisha turi kumwe n'umubyeyi wacu ikabasuhuze nawe haleluya amena abantu banzi nguwo niwe wawundi
mo ni marimu korote ali amshonga niri cyicaro kiri yo morari mirimo yemerewe gutuma hose kuko nubwo ndi muzabukuru ariko ndacyafite ikimana yanumye bigeza kuba yesa baho mugisha ibindi turabizanye amen mani mugisha reka katoya nawe yongera basuhuze amina haleluya Turi kumwe n'umukozi w'Imana yegere bugufi nawe abasuhuze abibwire Ada Yesu ashimwe Ayibazwe Umuntu uri mu gato Yesu ashimwe cyane Ayibazwe Umuntu mwegere n'umufatire mu kiganza mubwire Mufatire ntabwo ne Vako turi mu mubwire icyo agiye kukubwira Mubwire ni indege zirayoba Yego nta kibazo amafaranga wibagiye mu mubare umwe arayoba bimubwire nta kibazo utana abantu barayoba atari ku mugambi w'Imana ku buzima bwawe ntabwo uzigera uyoba mu izina rya Yesu Umugambi w'Imana ntabwo uzigera uyoba ku buzima bwawe mu izina rya Yesu bikaba gahagije ko uyu muhanga wo kumva ubu yamaze kumva mbere hanyuma nitwa Rimena Kororinosa bakunze kunyita biva muri uyu mwuga cyangwa se bintu birakaze cyangwa se umukecuru yambaye akamini abahanzi ntabwo ufite amazina menshi nk'ayo nshere kandi bitewe n'ahantu ugeze no muri za ndirimbo zigezweho muri iyi minsi zazibi z'ubukwe ntabwo mujye muzumva za wa mama uririmba ngo incecekera nuko gashenge wigira Imana ishimwe
yuve turayishime natwe tugiye rero kwemera kurara abagenzi idufashe Kali tak tahu aku pusing.
n'umwami babaro kandi n'umwisi na byande twicire mu ishyamba kandi kugira ngo dukingure imitima yacu twemerere mwarimu aze nanone asenge mana yacu mana ishobora byose mana ikwiriye amerao kumushuru hahandi hatazegerwa n'inkozi z'ibibi hahandi hatazinjira icyambere cyose turagushimye mukuru wera turagushimye mana turagushimye mubyeyi wacu turagushimye data mwiza tugushimiye ko duteranye gutya turi ahangaha kuri musozi wa Gisenyi akiri ishimwe tugushimiye tugiye kumva ijambo ryawe kinyikira umukozi wawe ngo ndumuvoronteri wa ruvoronteri nangira ahantu hose aho imana ikoroje nkagira ngo mbahe ntasho za yeneso ntasho za nyabera ntasho za beteri ntasho z'ikiganiro kwa gatanu no kwa gatandatu dufite amasengesho ku cyumweru cyaho duteranira kinyinya aho se rero bagiye baduha intasho ngo nitugera iwacu Kibungo tuzazitange mwakire intasho za bene so ku mpande zose bayobozi ku baririmbyi byagiye neza kandi imana ishimwe cyane banyuze ku modoka nyinshi zakoze impanuka ariko twavuye mu muhirije byabyemeye twebwe twajya amahoro dusohoranye reka duhereze imana icyubahiro Jambo mu ngabo cy'itangiriro
Icyo cyagatatu n'umurongo w'umunani ageze ku murongo wa cumi na kane twihuse. Ni amagambo menshi ni ukwisuzuma icyo bita homonetike. Homonetike ni ukumva ibintu bitatu: amaguru, igihimba, umutwe. Ukaba wakuyemo indyawe ukajya gushyira mu bikorwa. Reka twumve bene data. Itangiriro ni igitabo cya mbere cya Mose ibice bitatu umurongo w'umunani. Bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri iyo ngobyi mu mafu ya nimunsi. Wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka Imana. Uwiteka Imana ihamagara umugabo iramubaza iti: uri he? Arayisubiza ati: numvise imirindi yose muri iyo ngobyi inyishwe nuko nambaye ubusa ndihisha. Rekeraho yesha shimwe cyane ngo bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri iyo ngobyi mu mafu ya nimunsi. Wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka Imana. Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo iramubaza iti: uri hehe? Mbese iri jambo nawe ndakugira ngo mbese imirindi y'Uwiteka muri iyi minsi urayumva? Imirindi y'Uwiteka ni kenshi ujya uyumva ariko ntuyumvire. Kugira ngo yumve imirindi y'Uwiteka bari bamaze kurya ku mbuto babujijwe, bari bamaze gucyuma. Mbese wowe nta mirindi ugiye kujya wumva ubwo uba ugiye kugambirira nabi, ubwo ugiye gusubira mu byo wihanye ngo wumve imirindi ijwi ry'Imana iti: ugiye gukora icyaha, ugiye gucumura. Wowe urabyumva ute muri iyi minsi? Nta mirindi y'Uwiteka wumva, ariko niwumvira Imana, Imana izaguha umurage wo mu gihugu cyo mu ijuru. Batangira kubona ubwambure bwabo kuko bari bamaze gucumura, Imana itangira guhana. N'ubundi rero uko yahanye abakurambere batubanjirije n'uyu munsi wa none, hagarara neza, wirinde, wumve imirindi y'Imana icyo ishaka kuvuga. Cyangwa ngo imirindi y'Imana irakubuza kwiba, kwica, gusambana, kuroga, kugira ishyari. Reba mu bukozi bwawe umurimo ukora ukora neza bimeze bite, ariko imirindi y'Imana ni kenshi abantu batari kuyumvira muri iyi minsi. Abantu bari kuva ku rufatiro, abantu bari kuva ku rufatiro bakagenda uko bishakiye. Ariko noneho dutegereje iki? Twebwe ab'iki gihe Imana, mbese Imana nivuga uzaba uhagaze neza. Munarihaye interuro nangwa se urufatiro ngo hahirwa, hahirwa uyahagandire mugaragaza namara kunesha azambika ikamba ritangirika. Hahirwa umugaya mushire mutazasanga arimo ataho yakome bakamukingurira. Urahirwa rero niba azasanga uri maso. Ijambo ry'Imana indorerwamo, ijambo ry'Imana niba rikwesitara, niba rigusuzuma kuruta ko nagusuzuma n'umwana w'umuntu nkawe. Yego, Imana idufashe cyane. Reka tugaruke hariya ku minota yanjye nihuse. Yohana kubanziriza kwa Yohana cumi na gatanu n'umurongo wa mbere ageze kwa karindwi twihuse. Yongera dusomere wa mwisha wa ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana ibice cumi na bitanu umurongo wa mbere. Ni umuzabibu ukuri kandi Data ni nyirawo uwuhingira. Ishami ryose ryo muri rye ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto ryose aryanganyaho amahage yayo ngo rirusheho kwera imbuto. None mumaze kwezwa n'ijambo nababwiriye, mugume muri rye nanjye mube muri mwe. Nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha nimutaguma muri rye. Nijye muzabibu namwe muri amashami, uguma muri rye nanjye nkaguma muri we, uwo ni we wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Umuntu utaguma muri rye ajugunywa hanze nk'ishami ryumye maze
bakayateranya bakayajugunya mu muriro agasha nimuguma muri je amagambo yanjye akaguma muri mwe musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa arakoze cyane arakoze cyane umwana Yesu yihinduye umuzabibu iyo kahwa ibifite ishami hari andi mashami amereramo nko mu kwaha ayo mashami bagenda bayanganyaho bakayajugunya hanze umutetsi nabo umucanyi akabageza amahinga ibyo rero bigaragara abo abari gutesuka muri iyi minsi bagaragara nk'ayo mashami yumye igihe cy'imana y'imeruka zizashungura ayo mashami azagira ate bazayacana ariko ririya shami bacunguye umutekano bakarikuraho biriya bintu bitangwa n'ibisambo ni umukristo washoreye mu iriba ni umukristo ubigendamo neza ni umukristo ukiranuka ariryo shami ryagize imbuto nziza rikera ijana ku ijana mbese muri iyi minsi ntiwabura nka ririya shami ryumye kandi rikaba ritegereje umuriro imana idufashe cyane narangije uyu munsi ni umunsi wo kwisuzuma kugira ngo tuganire ku bw'urugendo twatangiye ruka ndangiriza aho ngaho imana ibagirire neza murakoze kwihangana nayo mirongo ibiri gusa ni mirongo ibiri gusa kugira ngo ucunge za muryango ucunge neza kuko igihe kiri bugufi umwami yesu arashaka kugira ngo mubaranwe umusaruro wakuye mu mashengesho mu biterane wakoze mu bantu wasuye haba mu mabereza umwami imana arashaka kugira ngo tubaranwe umusaruro abakoze neza abahenda kuko igihe kiri bugufi ndetse umusaruro wawe kuwukusanya kandi dukwiye gukora imirimo y'iherezo imirimo yo kumbugira imirimo yo kumbugira iyo niyo igiye kuguhesha agakiza nubwo bigaragara ko ukijijwe ariko imirimo urukundo imirindi ugakwepa imirindi y'uwiteka ukawukwepa ijwi rikakubwira va mu busambanyi va mu bwicanyi va mu mujinya va mu kugomanwa ukumva imirindi ukiyobagiza ariko ugiye kuba nka ririya shami abacanyi bacyane rasitaho ni mirongo ibiri narangije sinjya ndinda ruka igice cumi na kimwe n'umurongo makumyabiri n'umwe n'uwa kabiri gusa n'uwo gusa barangije ruka igice cumi na kimwe umurongo makumyabiri n'umwe n'uwa kabiri niyo murongo ubutumwa bwiza bwa yesu kirisitu uko bwanditswe na ruka paji ya mirongo irindwi na kane mu isezerano rishya umurongo wa makumyabiri n'umwe umunyamaboko ufite intwaro iyo arinze urugo rwe ibintu bye biba amahoro ariko umurusha amaboko iyo amuteye akamunesha izo ntwaro ze zose yari yizigiye arazimwambura n'ibyo amunyaze akabigaba niba urinze agakiza kawe neza urahirwa ijambo guhirwa niryo nahari umutwe w'ijambo urahirwa ahirwa abagaya gushyiraga n'asara abari maso aho barahirwa bazabana n'imana bazicana n'imana imana yabo bazabaho ubuzima bwiza bazayiminirwa bose bazabana n'imana budatandukanye mbese aho umunyamaboko ntiyakura ntiyagusatiye akagutera akakunesha akakwa akazampano zawe wari umuririmbyi wari umudiyakoni wari umujyanama wari umupasito wari umukuru w'itorero wari mwarimu ariko izo mpano zawe agiye ku rugamba uraneshwa ese ntiwaneshejwe reba neza niba waraneshejwe umwami imana umwegereye umunsi wa none bagira ubuntu wo kubaho aragusubizamo izo mpano ariko niba uri ku izamu urahirwa imana rero ifashe kandi tugire neza ndarangije ryari ijambo ryo kugira ngo dukemure imitima yacu imana ibahereze umugisha mwakire ijambo ry'imana Yeah.
sinjya mpanura ku cyumwe ariko uyu munsi ndumva ndi buhamije Isi ya la imite, isi ya la imite.
Yeah.
sebya ngo urumva ngo nagakene ngo numusazewe biyagi ukije mu machine aho bakazaza gushimiyo mana ya n'ubundi tutandukanye twaba kubita umwana kujya mu gatete kiringi cy'icana mama kugira ngo umwana byawe ari kimane kugira ngo umwana wanje humuru zanje hari wavuze ngo reka gakira n'enje kuvuga ngo bagukeshe imani kwa kuvuga bagukeshe Nibafata bibiri
Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice bitanu ubutumwa bwiza ufite mire na isome na magambo menshi tujye gusoma hanyuma tugasoza tukavanamo icyifuzo ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice bitanu nusoma muri telefone ndamwemereye ko hari igihe aba ufite telefone yo kuri 300 ariko nta bibiliya y'ibihumbi 10 afite ibyo bintu nabyo biba bitangaje batumishije telefone iguri ry'itanu ariko akabura ijambo ry'Imana rigura 10,000 uri kumva bidatangaje nabyo ibintu bikomeye cyane byo muri iyi minsi y'imperuka ariko wakwikubita urushyi kuko ijambo ry'Imana ndabyibuka bibiliya igura 1,000 muzebwebamwayegora icyo gihe cya ariko njye ngishijwe njyewe yaguraga 1,000 irazamuka igera ku 5,000 njye nayiguze rero yatangiye kugura 5,000 ariko icyo gihe nari nsanze aho n'umwebwe kugeze ubwo reka duhere ku murongo wa 17 nimugereyo icyo bita murongo wa 17 dusome aravuze ngo ariko arabasubiza ati Data arakora kugeza n'ubu nanjye ndakora amen ndasubira muri mwe natwe dusome ariko arabasubiza ati Data arakora kugeza n'ubu nanjye ndakora amen ubumbe bireza bitwasoje turakuramo icyifuzo hano dusenge hari bane n'abantu bagira ubute bwo gusoma ijambo ry'imana yakumva usomye ahabe usomye hakabe usomye hagatatu wa uyu nawe sawa warugize ayo mahirwe ukabona no gusomera ngo mu bibiliya shitani ataza kuyikurangarizamo ufite aho wandika cyangwa ushyiremo ka karo ka bano za kumutuku ndakoresha iminota mike cyane nimuhumure ntabwo nza kubatinza ko nzi ko dufite izindi gahunda nyinshi haleluya nitwarebera kuri inosa nsengera ku mudugudu wa Gasanzu cyangwa Nduba murenge Batsinda hanyuma paruwasi yacu ni Kinyinya hanyuma ni umugabo mfite abana bane gusa ibyo ntabwo aribyo nirata nirata kristo uri muri jyewe amen nyuma rero nciye mu maparuwasi menshi muri iki gihugu nazamutse inaha mvuye mu nce aho bita bweyeye za cyangugu zamuka murira bita ntendezi ndazamuka murira hano za ruza za Rwamagana mbyuka rera nzina no mu rugo abana barahuguye niko ijambo ry'Imana rigenda reba cyagenda iyo turi kubarahiza ngo nakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye ubwo uzi ibyo muri kuvuga yaba mu mvura yaba nijoro ku manywa yaba haterera cyangwa hadaterera baba barutse cyangwa batanutse baba bampaye itike nayo bampaye baba bayimpaye waba wambaye neza waba wambaye nabi waba wambaye ibicurikiranye byose uri kubivugaho ni nk'abantu gufasha idarapo si byo harira njye niko mbyumva ku giti cyanjye mu mbare n'imyumvire yanjye niko njye mbyumva rero ni ukuvuga ngo niyo ndi kugenda nk'ahantu bigeze njyana hamwe ngiye kuvuga y'ubutumwa ndiwe ndagenda ndabari gusa ahantu ngiye koko ntibagiye kundirayo pe bigenda biza none ubu mu nce za Bweyeye ni ahantu kure cyane ku buryo nibura moto yabo aba ari 10,000 cyangwa 8,000 ngo baba bakugabanyirije ngo utekereze ahantu uri moto igendera 10,000 hari aho nagiye tugaruka
motini imwa ibihumbi cumi na bine uri kuva ahantu horoshye ugereyo akagogo kapfuye tugiye kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Haleluya. Abantuye rero mu mujyi wa Kigali naje kubutumire abakozi b'Imana baranyumvaga kibona namwe mwarambonaga hari imboga nkoranyambaga ariko babigiramo uruhare n'abayobozi banyu. Imana ibampere umugisha ku mwemeye ko nzagahagarara hano. Imana ibampere umugisha na staff yose mukorana. Imana ibampere umugisha. Dusomye ijambo ry'Imana ivuze ngo Data arakora kugeza n'ubu nanjye ndakora. Amen. Nicyo cyifuzo tujye kuvanamo hanyuma tugasenga. Aya magambo yahereye haruguru ubundi yavuzwe na Yesu. Yesu yari avuye ruguru i Galilaya amaze gukora igitangaza cyo guhindura amazi, noneho avuyeyo ngo aramanuka. Amaze kumanuka ngo araza ngo ageze i Buyuda ngo aza kuza kuhahurira ngo n'umugabo cyangwa umutware ngo w'umwami, niko nasa umutware ngo w'umwami ngo hanyuma ngo arangije ngaramwinginga ngaramubwira ati ndakwinginze mbabarira uza tumanuka mfite akana k'agahungu kararwaye kagiye gupfa. Arangije aramubwira ngo noneho isi ntimwakwemera mutabonye ibitangaza n'ibimenyetso ngo hanyuma Yesu aramubwira ngo genda umwana wawe ni muzima. Amaze kugenda ariko ngo Bibiliya yavuze ahagana haruguru uwo mugabo ngo yizera iryo jambo Yesu avuze, niko ayo magambo avuga ngo yizera iryo jambo Yesu agize gute uwo muri utuma mwumvira ngo izere ijambo Yesu avuze bimubwira ntacyo agutwara izere ijambo Yesu avuze noneho ngo amutware ngo arabyizera ararimanukane ngo baratandukane. Bamaze gutandukana ngo bukeye ngo bwaho niko bivuga byaretse amagambo mato ngo bukeye bwaho usubira inyuma ahagana haruguru ngo bukeye bwaho nibwo ngo yagize gutya ngo bahura n'abagaragu bimwe ngo abagaragu bimwe barababaza ngo baramubwira ngo umwana wawe ni muzima ngo aza kuza kubabaza ngo isaha yakiriyeho ngo baramusubiza ngo ni ku isaha mbi cyangwa se ku isaha zirindwi cyangwa se ku isaha ya saa saba. Reka tubyite gutyo. Uwo mugabo ngo ahita yibuka yuko ngo ari cyo gihe ngo yahuriyeho nande na Yesu ngo hanyuma uwo mugabo ngo yizera ngo yizera ngo Yesu ngo naba mu rugo rwiwe bose ngo baramwizere. Mukomera amashyi Yesu ni umwami w'abahamya. Maze kumwizera uri kumva ko bahise baba abarokore baba abakozi b'Imana icyo gitangaza. Bibiliya iravuga ngo nicyo gitangaza cya kabiri ngo yakoze ngo avuye i Galilaya. Muze gusoma ntabwo ndi kubabeshya. Noneho abaramanutse rero amanutse ageze hepfo kuri cya gice cya gatanu niho twasanze ngo aca hepfo ngo bita ku kidendezi ngo mu ruheburayo ngo babyita Betsayida. Noneho ngo icyo kidendezi ngo cyari kiriho ngo abantu benshi batandukanye ngo barwaye ngo abanyunyutse abarwaye indwara nyinshi zitandukanye batabashije nabo gusobanura ariko nubwo hari abarwayi ngo rimwe na rimwe ngo icyo kidendezi ngo marayika ngo yasaga ngo rimwe na rimwe ariko ngo uwatangaga abandi kujyamo ngo yahitaga akira ngo uburwayi bwari bwo bwose. Umwami uri uwo muntu ari gusinzira
kujipu chayo mwimbe la mase ili nisina nipaki tachaku wangu nisika abu majira matiku abu majira matiku mwari nishoma ya kumu chao inga humre nanupa nusando nufitaniche ili maso nidete pute shaka ya mama alakungi alakungi shaka shimini mwana kita mazeka wangu alakungi shaka. Now
kira muri. Noneho ari wagira ngo mukunde ngo. Ari muri yishye n'amaze kugira ngo tubaze kwinjira mu kimwa. Kandi turacyakomeje. Gomare. Yari umukeba iyo umuntu akize vuba abarengera buhere yitwara. Niki byose ati kora umugani ameze nka Deva. Cyangwa umufi cy'umuhero ni ikiki. Uzambana muri ubuzima nange nje mpagaze nk'abandi nange
b'umutware nk'abandi nanjye nanjye ariko byose bishokere uwizeye noneho ndangije gusuka kunoza ku iprato nuko ariko reka mbabwire niba hari abundi abahanga mu kumenya berekana ibintu byonsana ku isi mumpende ahinda mbibabwire cyangwa twikomereze akonde nkuru agira inkuru noneho ubundi abahanga bavuga ngo igitoki ngo kirotsana igitoki kuko iyo cyakwakeje ngo hari igihe ngo gisigaramo no mu ntara undi akaba ati vuga uvuyeho igikoma cyakotsa nta kintu kiri urukoko hejuru kimanukana n'akanyama niko birira undi akavuga ati vuga uvuyeho kuko urutoryi mbashimiye hano ati mu rutoryi ko rurakwiyereke umwanya wo gukorera akazi ikintu cyanekeze ni kawunga mu rugo iwanjye si nkunda kawunga n'amagambo nabizi nta sinjya mu rugo kugari ko uri kumva we cyo kora bo baragukunda bo baragukunda waragukunda kuri kumva ni umuntu wavugiye kiriya igiriya bakunda n'inyama woshi ndende navuga nabigiri bakunda inyama bamwihereye ubugari tayari umushi n'uwo nguwo noneho kumva bona abantu bavukiye mu mafi y'umugi ndashimira imana nanjye ko ndi umurwa w'umushumba undi mu mavuta nta mavuta ajya mu gandi mushumba paruwasi ngo abenshi uvugure bo mbona muhamagara bakaguteye noneho naraba ukuntu yitwara tugaruke naraba ukuntu yitwara imbere yanjye nk'abantu mu bukire cyane naho kugira ngo nzakebuke nzabyihorere maze rero ngo yari umurokore rero umurokore watubyereye maze yaba agiye kugenda abarokore bapfuye sinzi ko ntabwo bajya batanga n'aha ngaha kagena n'udukweto kwato mbete ndabivuze kandi ari ko nari buvuge ngo de ukato nkumva guhana muri hariya kandi ntasi umutima wanjye asize ababashe kandi warakijijwe ariko njyewe singize gute sinyije guhana muri hariya ngo ugire gutera n'ibyo umva umuntu udakijijwe yifungira buri kimwe cyose ariko nari ndi kuvuga ngo imana ni guha ubukire ntuzarangira guhera tanga ibiryo babirye mu izina ryanjye ari igihe yabimaga akanyuma intuza kubera ko sinamwaga amata ariko nkoneke sinamwaga amata y'inshyushyu ariko nkoneke nire hanyuma akanyuma amata yaba yashyizeho mu gikombe cyuzuye agashyiramo akariko kamwe gatoya ni nko kukwanduza cyangwa se wanabyihorera nanjye rero sasa sagi nange ntatahaga kubita amadebe njyewe nabonye ngo ibikoze none y'ikivuguto nange ikivuguto narangiza nkanyeganyeza muca kaya burya reka mubwire umuhinzi agira inama n'inyama nazo zijya izina dutange ibiryo babijya kuko mutabitanga bazabirya nabi bazabirya ndetse no kugurisha abarokore barahwiye ubwo buzima mbubamo hajya hari abanyambuye hari abagize gutebya ndangije mbiva mu njya mu bucuruzi njya mu bucuruzi nabyo biraha n'ugukira kwabaye ngiye kumva imana ngiriye neza ngirira neza yumva agakiza ndakizwa maze gukizwa imana itangira kumva amasezerano ndashimira imana yacu ko ari imana y'inyamasezerano haleluya ni imana y'inyamasezerano mbaza umuntu mwicaranye ngo hari icyo waba waravuganye n'imana ariko tutamubaze mubaze ngo waba ufite nzayo imana ku buzima bwawe yitera haleluya waba ufite nzayo imana irabwira ngo nzakugirira neza nzakugirira neza
usasa imuruka igihugu usakira kuri radio wabureye ngo cyatariyo usakana n'abazungu irabanze tafunana n'abazungu ukureba narize ariko imana ivuga ibyiza kandi imana ntabwo itepisoni n'ibyo kugiye ahubwo ni bisiki zigize gute imvuze imana ntabwo igiye umunsi umwe njye hahandi ngo wa musaza witwa Bururu atuje bishe niyo nari nagiye kandi turahabura n'itsinda ry'Abanyamerika Abatanzania Abagande Abaki noneho rero mabura n'itsinda ry'abantu benshi ariko itsinda rikuru ryari riturutse mu Rwanda harimo umuhanzi rero n'imbere ya Covid ho gatoya nuko ndagishe abagande barabyina we abagande barabyina we abagande akenye mama niya kubyina wagira ngo ari mu gisoro kubyina yeee tumuseki uburyo ugira ngo ari mu gisoro pe neza neza naba nti mama yambaye ari gusa ntubwo ndeba ndaza gukora ikintu mureke idini mukorera imana kuko uramutse ugiyeyo ahamwe n'ahamwe usanga hari imyumvire itandukanye kandi ari abakozi b'imana nkuba hari cyaci mwe nigeze njyamo abadiyakoni baho babandi bakure tukure umuhungu yifitiye dredi za dredi za zindi bapfundika kandi umukozi w'imana byiyizo neza wari uwo nzi neza neza umuporodusa wamureraga wamureba iva muri uyu mwuga yari umwana mwiza cyane uri umwana mwiza cyane ku buryo yagiye gukora muri Kenya niwo wamureye kuva muri mwuga iyi ndirimbo yitwa Yesu niuza ku mwanya wa mbere niwo wamureye indirimbo mukecuru yambaye akamini niwo bimureye yari umwana mwiza afite trade zigera inyuma ariko ntabwo yasambana ko ndamuzi nk'abana b'umuhungu wewe wasize iki ntiyasambanaga ntiyagiraga gute nuko ariko naje kurikira amakuru usanga papa we yari pasiteri mama wiwe yari umukuru w'abamama mu rusengero ubwo mbese yari akiga uhuye n'abari mu rusengero wazanye ibintu byo izina ryose rimaze kubasha kubakira neza ni dogitiri nezanyu hari andi bibaya ndaguhuguye n'ujya gusengera uzafashwe ko nange nagira ngo umwuka w'idini umuntu w'umukozi w'imana yaza yaje kwisengera afite imisatsi abandi bari guhimbaza imana n'abari guhimbaza yafashijwe naho njye ndi iruhande rw'izina ryose inama
Ngwa Yesu yahise amenya yuko ngo amaze imyaka 33
Negeri ini
sosotomate keza hakuwa imbere hari ikindi kirambuye bahaza abantu bazi guteka hari ikindi kirambuye hari igitoki kindi bashikishije mu ki mu mavuta inzara irambwira ngo urambwira yura hose ubwo ngajya nyura hamwe nkashira nkayora nkashira nkayora nkashira ubwo mu ndebera y'isaha kugeza ndagenda ukumva nashize no kuri ya makaroni y'intuza niyo nashize uno bizara bara makaroni ameze nk'utuyoka arayabiye burungushe nk'ikinya mu njonjoro arajya nagize nk'iy'utuntu simuyazane nagize arayabiye ngashyireho noneho negera imbere maze kwegera imbere ubwo nahuye n'ikigeragezo cy'inyama rero sasa inyama hari hari inyama iy'amafi inyama y'inka inkoko burushete y'ifi hari hari inyama inzara irambwira ngo fata uko kuguru shiraho urushete y'ifi muri mu ntebe y'isahani cyangwa muri aho Check it out.
uzaba tempo baba Imana ya cyangwa Imana mu mutima
Nothing.